Muhaye ikaze kandi nkwifurije ibihe byiza wowe udukurikira buri munsi, by'umwihariko wowe wakoze subscribe, ndagushimiye cyane. Uyu yitwa Fofo, niryo zina azwiho cyane muri sinema, cyane cyane muri Papa Sava, yakinnye no muri za Seburikoko, abenshi turamuzi, ariko ubundi akaba yitwa Noella. Uyu Noella rero akaba uretse gukina amafilime azwiho kuba ari mu bakobwa b'abasitari bafite ikibuno kinini cyangwa se bateye neza mu buryo budasanzwe. Ibi bigatuma nawe ubwe mu mafoto agenda yifotoza cyangwa se ibyo asangiza abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga agenda agaragaza imiterere ye. Ibi ngibi ni nabyo byakurijeho ko yapostinze video idasanzwe ku rubuga rwe rwa Instagram, yasangije abamukurikira video yerekana ikibuno cye asa n'ugishakinga ukuntu. Ibi ngibi bikaba rero byajagaraje abantu ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Video yakomeje gusharingwa, yahishe yabaye nk'uhishe umutwe ariko yerekana part ye y'inyuma nk'uko ubibona hano. Iyi ni video rero yakomeje kugenda ihererekanwa, abantu bayiteyeho amakomenti agiye atandukanye bavuga bati: "Kabisa Imana ikunda abagabo, Abanyarwandakazi muri beza." Uyu nguyu rero usibye no kuvuga ngo mu Rwanda ni uko bimeze, no mu bihugu duturanye iyo bagiye kuratinga ubwiza bw'umukobwa w'Umunyarwandakazi, akenshi usanga amafoto y'uyu nguyu ariyo agenda acicikana no mu bihugu by'abaturanyi. Ibi ngibi rero akenshi usanga iyo umuntu azi neza ikintu abantu bamukundira cyangwa se gituma bamufollowinga, akenshi abibyaza umusaruro nawe akabisharinga kugira ngo akomeze, yes, bigaragare nyine, agaragare muri media zigiye zitandukanye, akomeza yikorera akazi ke nk'ibisanzwe. Kora subscribe rero kugira ngo ujye ukomeza ubana nanjye buri munsi.